Kaze numva ibyo urucucu ruri kumbwira, ndongera nkwiyakurire rata chérie. Ayaya, yego, we urukuza urukwabira ku muntu ari kuvugana na chérie we, ari kumubwira akamukundaga, n'undi akamubwira ngo aramukundaga, n'undi akongera akamubwira ngo aramukundaga, ukaza uri gupfa kwivanga mu bintu, ubundi urukumbaza iki? Ku mugorana waraye undi yamagana. Oya, si ikintu ushaka kukujyanira rero. Ndagira ngo cyabirangara tugice inyuma, tujya tugera rwa rusaza ngaro, noneho najya gusundusa bwa bukweto bwe yagiye yatambitse gutya nk'imbata. Umva mbese. Uri kumva? Umva Ahita mbese. amunika. Umva Noneho mbese. noneho ibintu bijyanye n'ibiryo Ahubwo icyo kibiryo mu rugo. Nanje wama kawunga, nje ngiye gutereta umukobwa nkamubwira ninje n'ibishyimbo. Ibishyimbo. Ibintu by'ibishyimbo wagiye. Ibintu by'ibishyimbo. Ariko se buriya mwana, reka ari ikintu nje nari kumva neza, buriya ni uko utari Igiki? kubyemera. Nanabikuhishe no mu kanya nanze kubikubwira, ariko ntabwo nje nabyemera kutabikubwira. Dore aho ubera igihwerahwera, ibyagenze bite? Ubu koko ari wewe, uriya mukobwa wapfa kumujana, ariko uzi ko uriya mugabo ari umusirikare, ari yanakurasa. Uri guhera nk'ubihakana sida y'imirizi ine, iyo aciye ku byatsi byose bitaga byuma, mubwira. Rwa ruzigo kwa Habyarimana rwose rwumva nibagiwe na ya myumbati yasaguye. Ndavuga mukwe wawe. Mubwire uruyuzi urwo rworoshe man. Reba umuntu wasuye hariya mu marembo ya sitade, tapis yari icyatsi itihinduka ikigina. Abayede barahubutse, abafundi barahubuka, imiryango yabo iri mu marira. Kubera iki? Ya sida nari ndi kukubwira uriya muhungu arwaye. Iyo sida aba ariyo wita, uyirebe neza. Izo ntambara n'imvururu nk'ibyo ngibyo ni impanuka nk'izo ziterwa n'inkubi y'umuyaga, zigaterwa n'umusuzi. Ubu ngubu nyiri ibirenge bamwita ngo umuhungu wa papa. Ubwo ni umuhungu wa se. Tuzamubona. Akasumota. Ubwo ni umuhungu wa se, niko rero kutubwira. Yabonye atunigagura, atunigagura, atunigagura. Ngo ni umuhungu wa se, ngo umuhungu mubaze ngo urinde, arakubwira ngo ni umuhungu wa papa. Uwo muntu ugiye kuza Ni uwa se? urwaye sida ngo Gusa bisa naho sokuru. Dore nagira ngo ni umuhungu wa Ya papa. mazi yo kwa Simoni yabuze kubera iki? Yinjiye mu marembo wowe. Tagira ngo aroroshe. Uruzi n'akandi kantu se, uwo rwanya umwanzi amwataka kare. Ehe, ubyitegure umuminagazi. Kumye nk'akazi karate. Murakoze ngo Ariko aragwanaga mu nawe. gitondo cya kare ushobora kumva amakuru y'umuntu wagiye gushyingurwa muri iyi karitsiye, iyo misozi ugahita muyikira, Byo kuko ejo gushyingura. yazana kupa imvura muri karitsiye. Kashobora kugusurira tukamutereta wapfuye. Ibintu byo gushingura nabyo bizema, mwice, oya, mwice, amwice. Mubabwire akantu ugiye kumva. Munsohokere mu rugo. Eh? Munsohokere mu rugo. Ntabiki. Munsohokere mu rugo. Oya, Uwo ryo si byo wahingiye, ubita urushyi igiswahili ugatangira ugakivuga mu gikiro maheru. Wowe wandanya amakuru nagusabye wowe, nta bwenge bw'umuhungu utera akanta koko. Munsohokere mu rugo vuba vuba, ariko ukuntu nitegura ayo mahera agiye kuza aha ngaha. Rimwe gera hano utunantunga ngo utuncike. Rimwe. Rimwe, wanje kumvisha kubara rimwe. Irambagiza. Urambagiza ndetse noneho. Soniya. Oya, uretse umutima wari ugiye kuzameneka, haramutse ikintu reka mwimeneshe. Ese kuba nsa neza bivuze ko ntagukunda? Nabyizerane, nsigaye nguhamagara nka saa 3, nkumva phone yawe iri waiting. Uri kuvuga nande? Uri kuvuga nande? Mba ndi kuvugana na Mary. Hanyuma none se Mera aba mu gihuru? Ntabwo aba mu gihuru, ese subizi ko ataba mu rugo nyine, ntabana na Mary. None se Meri wawe wahamagara umwana saa 3, saa 4, saa 5 abaho? Oya, hari igihe nyine umumagara, wenda nk'inshuti zanjye zampamagaye, ariko subizi ko mukunda, ntabwo ibyo bintu nabikora. Mbere warampamagara ukambwira ngo bavuye ku ishuri bageze mu rugo, sibyo? Aho urangirije kwiga noneho ikintu cyabayeho, uraho usigaye uramfashe nka Simoni. Uzi ko utakiri. Subizi ko mbere wamfataga nka Rudasumbwa, ariko ubu ngubu usigaye umfata nka Zakayo, wakongera ukankunda mbere. Reka, ndagukunda, none se pasi muri iki kugira ngo Wabingaragarije. Ute? Ko wakunda, sinibyo nkubwira ko wahindutse? Oya. Ibi warahindutse nyine, wabonye banuze ntariba ariko. Oya, ntabwo nahindutse. Ndavuga ngo umuhungu w'umukene nyine akundwa na nyina na nyirakuru. Urazanye bya bintu byawe. Agahungu k'ama Chérie, uri serious? Gashirira amenyo gahambirwa. Umutima mubi nk'ikibindi cya nyogokuru, gakuba umutima muri karabasasi. Kuri ukibungo n'ukibungo. None. Ahubwo umutima mubi mwumvishe ngo na nyina buriya ngo se wowe ngo ise urapfa wishwe n'ibikinda gahata, ise buriya ngo yaramukubise ngo umugongo uhita uheka ngo n'ibintu byo mu buriri ntabwo yari akibikora. Nicyo nakubwiraga rero, aho rero yakuvugutiye neza neza, aragiye gushakira ikintu bita bundaha. Nanjye narabundaraye, gikuriro se kimfashe, jya kubizi ncuruza inyama, noneho ukambwira ngo. Wiva mu mitsi, ukiva mu mitsi, ukiva mu mitsi, ukiva mu mitsi. You see, uri kubona, uri kubona? Uri kurira, vuga Uri neza. kubona? Vuga neza nk'umugabo ukomeye ukubita Ibyo umugore. Ibyo nakubwiraga kare, nta mugabo udakubitwa. Umugabo udakubitwa aba ari imbwa. Ihangane Wenda ujyane kuba nanjye. bakwica gahambira. Umugabo udakubitwa aba ari imbwa. Nawe ubundi Ngwino nta mugabo tugende. utakubiswe. Yo, what's up, my people? Ni Ngaru Ingaro ugaragaje inganzo ngari muri bagaragaza umwaba bakaganza bamugayaga, bakamugambanira, bakamugaragaza mu maganga, akabanenga, bakiga, bakazagaruka baje kumugabira. None uyu munsi uje kubereka indi YouTube channel wajya usangaho ibikorwa byiza kandi rwose bisobanuye kuri B Rangara Comedy. Aho ngaho rwose niho hari guca ibikorwa byinshi, nanjye ngiye ndimo kabisa.